Abantu bose wishyuza uraza ukabaganiriza ra. Ese kuvuga nabi bite bya? Abantu bose wishyuza uraza akabaganiriza. Wowe kuki wagomeje wambaye ubusa ubundi? Ariko se tayo. Abana mwaramutse neza. Ese ko wayura cyane? Amakuru ata. Mbona agatuza wakanitsera. Ese si ubushyuhe? Ibinure byayaze. Yaze se bite? Inanga zararagabura. Ego ejo bundi waje umeze upima ibiro 5, none ndabona byabaye 80. Zahise byanga iby'amafaranga. Amabere wagira ngo uronsa. Ego ko wamana. Ntugatege ubusa ni amabere. Akaboko usigaye ukandusha. Reba ukuboko ufite nuko. Yego ko reba uzarabura iki ugira. Umusimbure? Oya ntacyo. Ariko ubundi icya mbere ni ukwakira ko ubuzima bwahindutse. Ubundi iyo uko nibanaga ntabwo ngomba gukomeza kubaho nk'uko mbana n'umugore. Zaragabura pe. Inde se? Inanga za Kandi ari njye uhaha. Urahaha se ko kera ntabwo Ahubwo igihe wihahira? utarateka. Wari unaniwe kubyitekera. Njyewe Koko. Oya nanjye iyo natekaga nararyaga, ahubwo ni ukugira umugore uzi. Agatuza ko reka. Agatuza se ko reka taha. Yego. Ariko reka nkubaze. Rero Iyo waramutse. uri kumwe n'umugabo wanjye yambaye ubusa kuno, ntagire uratekereza cyane ntabwo utekereza? Yego ko mana ntatekereza ko narindi kubareba ngo munyishyure amafaranga y'umutekano. Mwahuje urugwiro mbese, urimo uramukomanga ku matuza. Mwese wagira mu rugo nirwo no kumuganiriza. Ariko ubundi se reka nkubaze, urimo urarata iki? Waje wicaye wambaye ubusa, wicaye imbere y'umugore utari uwawe, urumva uri mukuri mbese? Kumbwira ko nabyibushye nibyo ugize. Kukubwira ko wabyibushye si yo wambika inzoga zawe. Uru rugo rwanyu muranyishyura ntimunyishyura Ako amafaranga y'umutekano. Nawe uri muri iperereza twarabavumbuye we. Ngaho nimusigare nimuyagumane reka njye ahandi. Umutekano si uraza ukicara. Bateje uzaza. Abantu bose wishyuza uraza ukabaganiriza ra. Ese kuvuga nabi bite bya? Abantu bose wishyuza uraza akabaganiriza. Utwo wambare. Ariko se Acira mbara. Ni intambara. Nutambara si uraza ako wajya umbabarira. Iyo utinyuka ugafata ukambara ubusa imbere y'umudamu wubatse, nta n'ikibazo uba ufite. None se Ese wowe iyo utiyubashye nta nubwo wakubahisha uwo mubana? Niba nari Iyo inshyushyu. utiyubashye ntabwo wakubahisha ubaze nk'umugabo w'uriya mugore. Wari warugize ute? Niba nari inshyushyu. Ushyuha ushyuha ibiki? Ushyuha ushyuha ibiki? Ko ibijya gushya bishyuha wa mugani. Kandi n'ibijya Nyine ibintu byose uzajya ubigira intambara. Ariko se n'abigira intambara. Uri bukuri mbese. Ndi mukuri. Uri mukuri. Njye mbyutse niyambariye gutya ishati nyishyura aha ngaha. Mujyanama araje. Ntabwo wemerewe kwambara ntuze umva nkubwire. Ambara cyangwa ubwire kino gishati cyo kugitwika. Ararere. Ararere. Unwikira ishati. Ntarutwika se ubundi rumaze iki? Yangaza nahita nemera ko uburozi bubaho. Uburozi- Namenya ko naburiye pe unwikiye umwenda. Ahubwo nijye waburiye ugira umugabo uza kwambara ku busa ku gasozi ku karubanda. Sigoyetse guteza imbere igihe abaturanyi bawe. Abaturanyi se abaturanyi kijye mu gihe utanyubahishije ntabwo nanjye mugomba kukubaha. Basi ihangane wigire mu Njye Bora wigire mu njye mu nzu ngusize aha ngaha. None si iyo nduru yawe nyine urasakuza. Kereka nimba ntakiri uwawe, nimba uri uwanjye ntabwo ugomba kuwusiga Nyiri ameze gutya. Ase muramutongana. Ah, bimeze bite wili? Ni wowe noneho dore umunsi. Muramutongana ra. Bamubwira ipfundo ry'ikibazo ndakibonye. Wowe nta n'icyayi mwatetse nta n'iki. Nateka icyayi umugore Umva ndi rero hejuru. mbakubwire wa mugabo. Wa mugabo. Umugore wawe. Umugore wanjye yakoze iki? Uzindukira mu rugo rw'abantu ndaje asanga yicaranye n'umugabo wanjye arimo Zaza aramukora mbeshere. yambaye n'amatuza. Ubwo urumva Bicaye hasi. nabura kudasakuza. Bari mu biki? Indi ukora ku wundi. Uwo yarabagukora. Yaraje kwaka amafaranga y'umutekano. None se kwaka amafaranga yo gutekana no kumwambara urusumva bihuriye? None Urumva Ubwo yari yambaye se? Yari yambaye gutya. Mbese ko njye twicaranye gutya hari icyo nkoze? None se nta nubwo wanakihishira basi? Ukimara kumubona wakoze iki? Dore mbana. Siyo mahoro. Ukimara kumubona wakoze iki? Dore nambaye. Ariko rero nubwo nasobanukiwe neza Umugore wawe nimba umusanzu umeze. Reba nawe reba. Ngenda buretse Reba. mubwire wili. Ndabyuka. Sibyo mvuye mu buriri. Ndaza n'agashati kanjye nkakuramo ngashyira aha ngaha nota akazuba mfata n'akayaga. Madamu wawe ahinguka aza kubatubaza umutekano. Kugira ngo narabyibushye n'ibiki byose. Ntabwo ntabwo bike. Ngo kaki! Nyirangaza. Ngo kaki! Nyirangaza. Ngo umvuga ngo ikigo ni kaki? Nyirangazari. Ariko uzi ko wanyibagiwe. Nyirangazari. Ngo mbese mu rugo rwanjye sigaye ndi kabutindi. Utunze kabutindi Anashatse. none. Wagiye mu nzu. Wagiye mu nzu. Ako mbwira. Njye niteka n'umugore wanjye. Njye Kubera ko wameze ndumva nta n'ikibazo. Nta kibazo gihari. Wari umugore Ko wanjye. mudatekereza. Ese si byo Umugore nakubwiraga? si umugore si uwanjye. Ngaho nanjye Nenda nakaza sereka nazareka mu. nawe nze gukoraho nimba mwumva ari urumva muri mukuru, nanjye nzagende mu rugo iwabo nsange yambaye Singu. ubusa, mureke nyine mukoraho Sohotse uko nicaye, azagukoraho. sohotse nicaye ku ibaraza Yarangiza ryanjye. agakora no ku mabere. Ehe, amaye nk'amabere. Amubwira ngo Ariko yarabyibushye, amubwira ngo iki. None se amabere avuga? Uyu nguyu noneho Ari nde wundi ukora ku mabere? Aho wari wibagiye ko uri umugabo, noneho watangiye no kureremba. Byarengereye. Ntabyo nakoze. Yari yiyongeye ko ari umugabo, yatangiye no kwipimisha. Wamwarengereye. Wavuyanga nta mabere njye se ngira amabere? Ndi umudamu. Umva, ndagiye, ariko buriya bintu sinzongere kubibona hano muri runo rugo. Ubwo rero Afite n'umugore wo gufuhira none. Yenda kuba impande zombi. Ndajya nkumva nibyo. Najya nkumva nibyo. Nyangaza. Ariko nahuriza hagati nkasanga ufite n'umugore nawe. Ngiye Nyirangazari, ngiye nzamuhindura, nzahindura undi mugore. Aha, Ese kereka. ndajya mu kabari akahansanga, najya gusenga agashima Njyewe Imana. kugira inama. Eh? Njyewe kugira inama. Inama imeze ite? Uyu munsi muhora wa mugore wawe mutongana utuntu nk'utwo twose, utuntu nk'utwo twose. Njyewe kugira inama. Umugore wawe muharike. Muharike? Yego. Kurinde? Kuri yindi ushaka undi. Kandi muharitse yamenya agaciro kawe. Numuharika azamenya agaciro k'umugabo. Kwa mugani. Mbese ngo ufite undi mugore yakwigira gutya? Akira sha. Muri mugore muharike. William, ahubwo tugende ntangire akazi.